Imana ni kapo, nukuri Imana ni kapo. Kubaha Uwiteka, nshuti, nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo ukora byose usanga Uwiteka ibyaha byawe byose arakubabarira, azakubwira ikibi ndetse n'igisa nacyo. Ibyawe byose, nshuti, byo bivemo gri po. Abahungu n'abakobwa bari mu biganza byawe, abagore n'abagabo bari mu biganza byawe. Niyo mpamvu nanjye mvuga kuko Imana ikomeye. Nkunda umwenda w'umweru cyane. Umweru. Umweru ndawukunda kuko n'Imana nayo no mu Umweru. kirere n'umweru. Na Yesu yakundaga kwambara umwenda w'umweru. Icyo gisobanuro, ijuru ngo ni umweru, na Yesu ngo yambara umweru. Niyo mpamvu yambara umweru. Kandi uzugira nk'umutima w'umweru nawe. Urakoze cyane. Utuzu za rouge, niba ufite appétit bagahita bayiguhereza, nuko buri muntu wese wajya kujyamo bamuha take ya rouge. Arbitre aba yinjiye indani. Baba bamubabaje. Bakareba message ati wavuganye na chéri wawe rouge aho nyine. Ava ubu ka mwanya. Nuko bimeze, dore yakarandi iraje. Ya karandi irongeye. Hello, hello, hello mbinguni, mumeze mute? Turabasuhuje abantu batuye USA. Karashushe. Abantu batuye USA, batuye muri Amerika, abatuye muri Congo, abatuye i Burundi, abatuye Nyamirambo, abatuye he nawe babwire. Alright, okay, ndabasuje cyane. Hano tuba twaje kuri Mbingoni, Lameke. Mbingoni, Mbingoni. Mbingoni. Mbingoni, ukuvuga ngo njyewe nkimara kumva Lameke Mbingoni nese mvuga ni reka nanjye nigurire agatebe, ejo nazabura n'intebe yo kwicaraho. Ni ukuvuga ngo Ikanisa ryanje. Ikanisa ni hano, naje mu rusengero kwa Lameke Mbingoni aho bibera. Gri Byose. po wagwana. Sa turabasuhuje rero, mukomeze mugubwe neza. Babwire iki abantu badukurikirana kuri Lameke Mbinguni? Icyo nyine icyo nabwira abantu badukurikirana kuri Lameke Mbingoni, namwe murasabwa nyine kugira ngo hano mu rusengero wa mugani we kora Hatabura amazi. Hatabura amazi, hatabura icyo kunywa. Abantu baradusuye. Abadiyakoni, iki ntibajye n'iki. Bajye bafite ikintu bijyanye Icyaka. n'icyaka. Kandi cyangwa yes, icyo usabwa ni ukora subscribe, wamara kuyikora ugakora share, niba ari ngo subscribe, wamara gukora iyo mbwi ugakora share, hanyuma nawe hano mu rusengero ibyo usabwa ni ibyo Urabizi. ngibyo. Intebe yawe uraba yiguze ya. Agata ko nabonye ejo bundi wasohoye indirimbo wa iyi ndirimbo ni nyabaki? Indirimbo yitwa Imana ni Kapo. Uri mu ntuze nabonye bana bakora nayamamaza, ivuga gute? Bavuga ngo uzi ko gitafunga asigaye ngo ari umusitari cyane. Yego. Ngo umuririmbyi. Ivuga gute? Iyo ndirimbo ivuga ngo Imana ni kapo, Imana ni kapo, nukuri Imana ni kapo. Kubaha Uwiteka, nshuti, nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ibyo ukora byose usanga Uwiteka ibyaha byawe byose arakubabarira, azakubwira ikibi ndetse n'igisa nacyo. Ibyawe byose, nshuti, byo bivemo gri po. Mwandike commentaire mbe wumvise indirimbo y'Imana, muri kuyumva? Gospel man yuzuye, yuzuye yose. Ahubwo rero kugira ngo byumve, nta buzima bw'isi burimo, no Imana ni buke. kapo ya. Cameraman, wumvise ako kantu ukubitira nk'akandi kantu k'Imana. Akantu k'Imana. Indi ndirimbo y'Imana. Mana cyanjye ushafashe, uzandinde kujya mu byaha, uzama imbaraga nyinshi kugira ngo nkukorere, undinde no kwigaragura mu bibi n'ibiza nabyo. Ubuzima bwanjye bwose buri mu maboko yawe, undinde ikibi n'igisa nacyo mu buzima bwanjye bwose, unyambike imbaraga mbashe kugukorera, uzame no gukora ndetse no mu mbaraga, uzame gukomeza kuvuga ibyawe byose, uzandinde gukora ibyidasa n'ibyo wifuza kuri njye Mana, kuko byo ubishoboye. Abahungu n'abakobwa bari mu biganza byawe, abagore n'abagabo bari mu biganza byawe. Niyo mpamvu nanjye mvuga kuko Imana ikomeye. Ari mu rusengero koko ngo twama tugenda buke. Ariko we wumvishe umuntu Chita njye kuzakugira umupasiteri mu rusengero rwawe. Urakoze cyane ni ukuri. Kubera ko ukuntu ibintu mbona Imana ikurimwo. Si yo gupfisha ubusa. Dukeneye ko abantu bakizwa. Noye niko bimeze. Hano Kigali dukeneye abantu bakizwa cyane ku bwinshi, kubera ko hari uwumva amagambo meza y'ijambo ry'Imana. Hari umuntu yumva mu ndirimbo gusumba mu ijambo ry'Imana. Subizi. Ndabizi. Nuko biba bimeze. None se kubera twaje twavuganye ukuntu twambaye imyeru, imyeru. Urabona ko Ese buri kintu ukunda kwambara cyane ni iki? Nkunda umwenda w'umweru cyane. Umweru. Umweru ndawukunda koko n'Imana nayo no mu Umweru. kirere n'umweru, na Yesu yakundaga kwambara umwenda w'umweru. Icyo gisobanuro. Ijuru ngo ni umweru, na Yesu ngo yambara umweru. Niyo mpamvu yambara umweru. Kandi uzugira nk'umutima w'umweru nawe. Urakoze cyane. Suzi ubibona. Umutima wanjye urera, urera, urera. Urera. Ni hatari. Ese ufite umugore? Ah, umugore, nta mugore mfite. Ufite gushaka ryari? Ah, ndateganya kuza, ndashaka nyine, ndacyabanza kwishakisha. Nimara kwishakisha nkibona, nibwo nanjye nzahita nshaka umugore kugira Usobanura ngo ubu nyine ntiwibona. Ya, ntabwo nari najyamo neza. Turi kuribona. Reka, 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 ntabwo nari nibona ariko. Kandi abagore bashaka ibintu. Ese kubera iki? Kuri ko abakobwa abagore batashaka amafaranga nabo badushake. Ah, ni ukuvuga ngo ubundi iteka urukundo rushingiye ku bintu, ku bakobwa cyangwa se ku gitsina gore cyose, yaba yarize, yaba atarize, urukundo rwabo rushingiye ku bintu wowe muhungu ufite. Iyo uri saa kintu baragukaraba, ariko ufite akantu muragenda nako nagago nyine biragenda bikagenda neza cyane. Ariko urazi yuko ubu nyine hano mu Rwanda abakobwa ngo n'abahungu abakobwa nibo benshi cyane. Perezida yabivuze ejo bundi. Abakobwa ni benshi rega, wibuke ngo ko bisaba yuko kugira ngo abakobwa bose bazashakwe, birasaba yuko ngo umuhungu yatwara nka batanu batanu. Ubwo rero umusaza Ngo abahungu turi bake cyane. Ubwo Bagende gahoro rero abahungu ni imari. badukunde cyane. Ego, abahungu ni mari iziritse, ni imari. Nyamuneka niba uri umuhungu nawe uvuga ati harahiye. Ubu nyine twihagararira. Kandi ubwo kera bazi ko twadusifura nk'umukobwa mu muhanda ngo tsi, akama tugaraho. Sibyo. Ubu nyine ahubwo baza badusifura ngo tureke kubareba. Aho ko byaranoroshye ubu ngubu noneho hasigaye icyo bita urukundo ruri online, ni kuri phone gusa byonyine bihita byikora. Ntabyo kumanza guhura. Oya, online mukora n'ubukwe Umaze kuba ubukwe bwa online, umugabo ari muri Amerika undi ari hano. Yes, n'ubwo bukwe nanjye ndabuteganya, ubukwe buri online kabisa, ku buryo none unaretse Umwe ubusibira ari Nyamirambo undi ari murira kuri telefone, mugata akaji kariya ugahita ukohereza, ni imbere cyane. Ushobora gukora ubukwe umugore wawe ari Nyamirambo nawe uri Nanjye ndi mu Biryogo. Ndi mu Biryogo, buri online kabisa. Amwe ati she wambaye nambaye, aho tujya muri dot yabigo pa birabaye, bagusabye, bamusabye, ibintu bigahita birangira gutyo. Ibi ni online, nibyo bintu bigezweho kabisa. Yesu wanje we. Shu, ndi mu kiganiro man, ndi mu kiganiro, ndaje nkuvugisha. None gita wumva ako kantu kazaza kameze Aka neza. kantu karimo karakara. Urumva ji, ibaze, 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 ibaze ubukwe ubu nyine bihindutse, ibaze bakugize nka perezida, bakakubwira ngo ufate uku twe dushaka abakobwa nabo badushake. Wabyumva gute? Baye perezida. Ukavuga ati noneho, ukavuga ati jewe ndi perezida w'igihugu kanaka. Urumva? Shaka abakobwa muhinduranye n'abahungu. Abakobwa nimwe mubaterete kandi mubanabashake. Wewe imiteto ntiyati kugira ngo imiteto y'abakobwa ishire. Oya, Bashaka ifaranga nabo bubaka amazu. Ariko ubisibye n'ibyo Badushake. Wikwirwa uramvunika. Ubu muri iyi minsi ya none abakobwa nibo bantu dusigaranye muri iyi minsi bafite icyo bita ifaranga, bafite mandi. Abakobwa basigaye babugutana bagakoresha ijoro n'amanywa. Ahubwo si uwo mukobwa utagiye gukora n'indi wamukora muri Barahari hano, uyu Oya. yicaye hano. Oya, umukobwa wimubeshyira ari mu kazi, urabona n'umukameramani arimo gukora akazi. Oya, mvuze yicaye hano mu Ndamubona ndani. neza hariya, ndimo ndamureba hariya, ndimo ndamureba Yicaye hariya. muri salo ari kutureba, Ndimo aryamye ndamubona nawe kuri TikTok. Ashobora no kuba arimo kubira ibera no mu rusengero. Ariko icyo menya neza ni uko mpamya ko hano mu Rwanda nicyo gihugu cya mbere gifite abakobwa biteje imbere, igitsina gore. Urumva? Ubwo rero njyewe ntacyo nahindura ku bya umusaza yakoze. Cyane ko yakoze ibintu ese wagiye mu bintu kureba amagare? Amagare nari ndwaye umugongo. Nagiye ahantu ndeba story za Gitafu, ndaseka ndashwanyagurika, umugongo wanjye uraturika. Ibaze ko yagiye ahantu bagasoma, wagiye ureba Njyewe nyine ni ahantu mu bitabo, ni igitabo ciwe cy'uwo mugabo witwa Gita. Wasomye amakuru yiwe? Narebye amakuru y'ubukoboyi, ndangije ndakuga Ubuzima furati bwiwe. ndeba amabara uriya mutipe ajya nkorera. Gitafu. Narasetse ndashwanyuka, birangira umugongo wanjye urwaye. Wumve ngo iki cyumweru cyose cyarangiye cyo mu magare, Utagiye. ntabwo nigeze njya no ku muhanda. Hari umuzungu yarize ngo ntashaka gutaha. Umuzungu yiga mu Rwanda ni heza. Ngo ukuntu habonye ngo ntazaza gutaha. Ahubwo Igikombe yatsindiye ngo agira acohereze n'indege cyonyine kigenda. Buriya washobora no kujya kuno ukabona agiye iwabo, aratorotse, agahita agaruka mu Aragarutse. Rwanda, kuko mu Rwanda ni ahantu heza. Erega icyiza icyo turusha ibindi bihugu, u Rwanda rurabona ko tugira umutekano ni uwa mbere, kwiteza imbere turi hejuru, uburezi turi hejuru, Kubahana. Kubana turi hejuru, imibereho myiza y'abaturage turi hejuru. Ikindi cya kabiri kiri hejuru y'ikindi bintu byose, Tugira umuyobozi mwiza. Ako kantu turakumva. Nibyo nari ngiye kuvuga, ahubwo wagira ngo urerekwa. Urumva, ni ukuvuga ngo rero iyo ubundi iteka n'iteka iyo mufite umubyeyi muzima, ibindi byose Icyerekezo kiba kibona. biba byiza cyane. N'ibitari ibi tuzanabigeraho, tutarubaka imihanda Imihanda yo yo mu mu kirere, kirere. ngo twubake Za amazu. Dubai, nka zimwe bazavuga ati Ubu hari Dubai. abakomisiyoneri bashaka kuzatwubaza, barimo barategura ahantu bazubaka amazu mu birere. Man, ni ukuvuga ngo Uzi ko ntubona ko utarashaka, ushobora kuzashakira mu kirere wowe. Njyewe ahubwo njyewe Ushobora kuzubaka wowe utaragira gushaka, ariko ugasanga ushakiye mu Ubundi kirere. umukobwa nkunda, bitewe n'ukuntu mba numva nzashaka mu minsi, sinzi aho Uwo igihe minsi bizaba. Yiyumva ariko ntimuzi, ntazi uwo ari we, ariko wumva ko ari Ariko Miss. igihe kizagera mba numva, bitewe n'uko numva, ibaze G-Taff nashatse Miss wanjye hariya, Allah akbar! Ibaze, ego ego ko ego ko, ibaze byabaye. Noneho ni ukugira ngo atashaka umukomisiyoneri wiyaminiya hajya fireman, so umukomisiyoneri mu ngo dufite. Fireman we ubaza washatse. Ni umukomisiyoneri. Nzahita mbwira fireman, mubwire ni fireman, mbabara nshakira ahantu ikibanza, ahantu mu kirere, ahantu tureba ahantu nakubakira umushiri wanjye. Muri sky. Muri sky. Mpite mutirekayo, nimara kumutireka mpite shaka ba bantu bize ubufundi n'ubuyede, bagende bahita bakubita iyo nyege aho ngaho, mukubitiro gate ya danger, ku buryo Miss wanjye nta muza n'umunyamakuru ugeze azamugeraho, azaza abanza yohereze drone. Cyane. Nuko bimeze. None so nani umva ngo nahise akazina bambwira soko. Soko. None soko, ngene nkubwira amazina y'abantu, ubwira umuntu uwo wahitamo. Ariko ubu bazi. Yego. Ariko ndavuga abakobwa. Nta kibazo. Uri umukobwa witwa Babu, uramuzi? Babu. Babu ndamuzi. Usa nk'abazungu. Yego. Okay, Babu na Nyambo wahitamwo nde? Babu na Nyamba, aha hantu rero ama interview Urebye hari ntuzi. interview nkora, buriya isi yose irabizi, mu baby nkunda baramuzi. Baramuzi no. None rero ugiye kuboneye na chérie wanjye, ahubwo icyiza iyo Uwo wa mbere ninde? Umuchérie wanjye se? Ntabwo ujya kuri social media se ngo urebe habera? Nza mbijamo, ariko nza mbona nyine ko ushaka kubyuka mu gitondo kimwe ugahindura. Oya, ntabwo nahindura, ko njyewe wenda tugiye mu guhitamo ko abakobwa Oya, simvuze ngo ni uwawe, ngo umugire uwawe. Oya, ubu basi uwo ufana kugira ngo uvuge ati jewe Barcelona, Real, ugahita uvuga ati je ni Barcelona, nzabona ko ari Barcelona. Ah, njyewe bitewe n'ukuntu nkunda abakobwa cyane, ndabakunda kireka bose. Chriss atararimba neza, urumva, ukavuga nk'uko. Njyewe ni uko nta bushobozi bwabwo mfite, ariko bitewe n'ukuntu njye nemera abakobwa, mbakunda cyane, abo bose ugiye Ese ufana nde? Bose kereka Ufana mu nashyize iyihe team? barongoye. Eh? Usanga ufana iyihe team? Mfana Amavubi. Ah, mu Rwanda? Ya. Amavubi nawe asigaye atusebya mu gusa. Oya, Amavubi ariko yaranazamutse ejo bundi, ntabwo wabonye imitwakoreye ka gakipe? Amavubi yega, ngiye cyo mpamya neza nuko ajye tuzatumbagira. Tugatwara Ballon, ese ni Ballon d'Or? Ubu se niba twageze mu magare, iyi si yose ikaba bamaze kumenya ko mu Tugatwara nka Rwanda Coupe du Monde. Yes, ejo n'ejo bundi uzajya kubona ukabona noneho tugiye hariya za nuza Za Barcelone. Arsenal tukazigaragura, za Barcelona tukazigaragura, za Man tukazigaragura, ziriya za nuza za Newcastle tukagaragura, tukazikubita, tukambuka mu bihugu tukakubita, ukazajya kubona ukabona u Rwanda rwese ruzamuka. Ese byakunda ko igihugu kigikinisha abakozi, abantu bo hanze? Abo bantu bo hanze, erega njyewe biriya bintu, iriya boro, impamvu nabivuzeho ni ukugaragaza uburemere Amavubi afite, uburemere. Ubundi Amavubi ni ikipe y'igihugu, sinzi abantu niba bajya babibona. Iyi ikipe y'igihugu ifite support, bro. Ariko njya ntekereza ko hari hozamo nk'umuntu nka babiri bavuye hanze bagahita babaheza ubwenegihugu. Ya, birashoboka kandi birashoboka. Yego, bizabibaho. Uzabona ko muri Amerika, mpamvu mu Bwongereza, umukinnyi yahindura igihugu yavukiyemo agashaka nko mu Bufaransa, akaba aricyo akinira. Urumva? Bashobora no kumuzana wenda urugero nka Bakamuha Mbappe. ubwenegihugu. Nka Mbappe, urabona ko ni bakamuzana. umwirabura, sibyo? Byasa Bakamuzana bakamutama, urumva we n'undi kuvuga ko ari umunyarwanda. Reba no Jesus Gabriel, niba bakamuzana bakamutama. Nawe Atwara ibikombe. Nawe ni ukuvuga ngo icyo mpamya neza ni uko icyo tuba tuvuga kuriya ni uko ni uguhagaragaza uburemere Amavubi afite. Ese uyu mwaka nihe yatwaye igikombe? Amavubi se? Mu mikino hano mu Rwanda. Mu Rwanda. Ni Rayon Sport cyangwa ni Rayon? Yatwaye bike. Igikombe Champions League hano. Champions League si Amavubi se buragitwaye? Kandi Amavubi asohoka igihugu. Ahajya so ni ukuvuga ngo Champions League rero, ndibutse ni noza. Ni Rayon cyangwa ni Mukura? Oya, ni noza ahubwo ni APR. APR niyo yagitwaye. Soko nibyo? Ufana iyihe? Ya. Uri mu APR? Ya APR. APR rega, buriya APR ni ikipe y'igisirikare wa kintu, kandi natwe turi amasoja. Natwe abasoje. Ya koko vi yandika ibize ku bose, umusaza wamubwira ati: "Ariko ubundi ufite abasirikare?" Avuga ati: "Njye abantu bose ubona bambaye amakoboyi ni abasirikare." Ubwo rero natwe tiki turi abasirikare, hanyuma ikipe Ariko yacu. Nzovu nawe afana Rayon. Buriya we ni umuteramwako, ntukajya uramuvuga. Azavuga akati itsinda. Ako kanya iyo ejo bundi yagiye, twari turi ahantu mujya barimo kudukoresha ikiganiro, dukora ikiganiro, arangije baba baramuhamagaye, bamaze kumuhamagara inzovu biragiye iratutubikana, avana inzovu ahantu ugiye ni amahoro ari buhaboneke. Aba aragiye, ageze kuri stade ngiye kumva mu kanya. Bigeze kumwangira kwinjira muri stade, anyura munsi y'ibyuma. Sibwo yayiteraga umwaku. Niyo mpamvu rero inzovu bamaze kuyimenya, ubu bamaze no gushyiraho ko inzovu itazongera kwinjira muri stade. Kwamamariza Rayon. Wapi, bagiye gushaka undi muntu bayihaye Yaka. Bayihaye Yaka ahubwo. Yaka kandi nawe ndabona ko Yaka, buriya Yaka ndabona yuko ari umuntu. Yego. Wenda nawe nibasa Yaka nibamusuzuma bagasanga adatera umwaku, ibyaba bibaye. Reba nka aza Gitafu. Baguhereza nka Gitafu. Urabona nka Gitafu ku Mavubi yanjye, Amavubi yanjye urabona ko ari hejuru kandi buriya Kandi ufana rero bazi ko ufana umugwi mukuru. Uzi ufana kudufana utu tuntu turi aha Ntabwo ngiye ngaha. najya gufana udukipe Turi aha tw'udupeti. ngaho. Reka reka reka. Watwo Reka reka. twamukura ngo Reka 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 reka, ikipe nzafana n'abaminisitiri bakaza bakicara muri stade bakavuga bati, Mukicarana. "Twagiye kureba Amavubi." Igihugu. Amavubi ni ikipe. Amavubi ni igihugu, kuko Amavubi wambaye idarapo ry'igihugu. Ahubwo se wayavuze nabi Amavubi wowe? Amavubi. Uvuge n'abakurye Amavubi. He, ego nta muntu ubyamenyera. Ahubwo se Amavubi njye niyo yavuze ni nka buriya stade yacu ari ukuntu bazayubaka neza, bakazafata, urabona ari ukuntu bategura kwa kundi baba bakoze nka stage, bakorora nk'Amavubi byibuza nk'ingunguru eshatu z'Amavubi, kwa kundi ikipe yatujagaraje. Bagahita bayashyira. Bakayerekura mani, twatsinda ibitego, ndakeka n'igitego n'inoza twahita tubona n'inoza n'igikombe. Kera tukiciga, tugeze kugira itimu y'ishuri, amare barabarozi cyane. Iyo ni inzara. Oya. Hari ibitotsi, hakaba n'inzara, hakabaho n'icyo bita inoza. Kamere nyine ko. Kamere ya iyi ni kamere cyane. Karande, karande ni iki? Karande iza mu gihe uri mu biganiro ugiye kwayura. Ni Ibaze karande. nawe, iyi Iyo ni karande. Karande yo kwayura. Kandi uzi ko ari byo, iki navuze nico. Karande yo kwayura bakwiye kuyikura. Urumva, umukinnyi agatera ishuti mu igori, umugaridiye umukipa, umugaridiye akayibonamo inzoka cyangwa akayibonamo ari umuriro, akama yiruka, akava mu igori akiruka. Bamubaza ati: "Se ubaye iki, ubaye iki?" Umuriro. Ngo mbonye umuriro urihe? Ngo urarengaye. Kandi bari abarozi ba dani. Ni ukuvuga ngo ibintu by'amakipe rega nabyo n'ubu ngubu bararugana. N'ubu ngubu muri stade uzabirebe, umuzamu arabanza akagenda akareba muri stade ko Agakora nk'utuntu. Akabanza akareba, uzabireba, aragenda bagasuzuma bakareba neza, urumva. Ese buriya ikarata, iziga karata batanga, rouge, jaune bayiheza umuntu yagize iki? Jaune bahereza umuntu wahaze cyane. Urabona ko wowe ugiye muri So stade. kumubwira azi. Urumva ugiye muri stade kandi mufite match, ugiye kugenda ukajya ukarya ibiro 3 bye bya kawunga ugiye muri stade. Iyo jaune bayiheza umuntu yari umukinnyi yari yarengeje. Iyo wagafunze kabisa, bana, igihe uba witeguye kubona Ese jaune. hajya haba amanuza amakarita angahe mu kibuga? Atatu n'aya? Iya mbere ni ukuba wahaza cyane, urumva ntabwo byemewe muri football. Iya kabiri ni ukuba wagiye kuganira na Shirewe kandi muzi Yujuje. neza ko mwateguye match, hari match. Iya gatatu rero. Ni ugutaha. Landlord ntabwo bemerewe kumuha amafaranga uyu amahoro ko muri local bamaze ikipe yaguhembye. Man, ziriya karita ngewe nuko mba mvuze ubusobanuro bwabyo nkabivuga njagaraye. Ese bazibaha nyuma? Baziba Baziha hanyuma batarakina? Mujya mbere yuko mwinjiramo baza Babanza kubaza ama rouge. Bakabanza bakakubita izo za rouge, niba ufite appétit bagahita bayiguhereza. Nuko buri muntu wese wajya kujyamo bamukubise teka ya rouge. Itave nawe. Ugiye kubandanya amabara. Itave nawe. Ama rouge bayabahereza muri vestiaire bataraza. Buriya niyo mpamvu usanga umukinnyi yinjira yababaye, bamushavurije muri vestiaire, bakamuhanira indani. Aho kantu ni koso. Nibyo kabisa. Kuko Narize. utekereza. Narize, bro, narize. Ukabona umukinnyi yavuye muri vestiaire yaje nyine Yarakaye. yarakaye. Akanyuza none. Bamuhoye iki bunyene? Urimo gukoresha ifoma niba ari chifoma ubwo Yarakaye. Kuba bamuhaniye indani. Imbere cyane. Arbitre abayinjiye indani. Ni baba bamubabaje. Bakareba message ati wavuganye na chéri wawe, rouge aho nyine. Ava ubu ko ka mwanya. Wa telefone chéri wawe, rouge aho nyine. Imbere. Uyu munsi ntibibaho. Telefone twavuze ko muzizimye. Tangaye none. Aiwe. Nuko bimeze, dore ya karande iraje. Ya karande irongeye. Kandi iyo karande ni mbi. None gita ibaza umuntu umuntu ese burya ama rank urayazi? Ama rank. Buriya wowe nk'i rank wemera uvuga ati jemba umusirikare wangira i rank ni iyi? Ryaka rya general. General. General Gitaf, ako kazina uvuga bitajanye. Généraux Gitaf. Uturujiji gusa. Reba ariko ndi general Gitaf. General Gitaf Boateng. None ibaze wenda urumva wenda. Apana imwe yakayigira ngo ni general, wowe ni general. General ni ukuvuga ngo general Gitaf. General Gitaf mu general burya yaba abayoboye iki? Niwe Yaba ari umukuru w'ingabo. Zose. Zose. Abaziri ku mutwe. Zose. Ni ukuvuga ngo ibibazo byazo, by'inzara, byariye, ibiryo, banyweye, banyweye, bambaye. imyambaro, ibibafasha mu buzima bwa buri munsi. Ko bataha, ko Support bagenda. yose nibyo. Niwe. Za motivation niwe. Niwe. Byose biri mu biganza bye. None se ni kubera iki abantu b'abayobozi mu gisirikare bataje imbere mu ntambara kandi ari abayobozi? Ah, umuyobozi atajya imbere mu impamvu erega. Nk'ubu habaye nk'intambara nk'ahantu, abagenerali batagenda, baba bicaye kuri telefone, bari ku mashini. Impamvu umujenerali adashobora kujya imbere, generali nyine urumva aba ari Ariko ayobora mu mibare. Aba ari noza. Ayobora mu mirama, mu byigwa. Ni ukuvuga ngo we iyo Bakoresha ubwenge. Urumva we Agwana mu bwenge. Mu bwenge. Ni ukuvuga ngo kujyayo mbere, impamvu babanga baba bagira ngo basigasire Ubwenge bwiwe bwa nyine. bwenge bwiwe, kuko urumva naramuka agize ikibazo ba bandi se Bahita basiga. Barayoborwa nande? Urumva noza yabipfuye, niyo mpamvu bamushyira ajya inyuma. Bakamurinda. Bazamubona hashize nk'imyaka 10. Barashize ahubwo. Ntabwo wapfa Aza kumubona. agwana abandi babonye ko General, yashize. kugira ngo uzagere kuri general hose Wogereye mu uzi amahoro bakoze, ntabwo general apfa kumugeraho. General aba arenze. Hari uwita marishari, wari urizi? Marishari, hajya marishari, urumva hari general hakaba na marishari. Marishari Kugira ngo agere kuri marishari biba byagenze bite? Ni umuntu bamushyira muri ishyamba rya Amazone. Urarizi? Amazone ndayazi, habamo Inzoka, idubu, ikiri, ibintu byose. No, ibisimba Ni ukuvuga bitanabaho. muri Amazone na kano igiti kirakurya, wari ubizi? Igiti Haba n'ibiti kirakurya. birira. Birya Igiti abantu. kinakubwira ati uri mu biki wakino Mu ishyamba wimagararaho. Yego. Washinziwe. Urumva? Yego. Ugasanga igiti kiriko kiragutuka Ariko muri icyo giti nacyo Amazone. cyaba ari discipline y'igiti. Urumva? Kituka Kugira ngo umuntu. bakwiterere iryo pete, iryo rank, banyuze aho hantu bakaguhereza icyuma n'intuze bakita gute, ikiziriko n'ikibiriti kimwe n'amazi, ugatinjira. Tuzaza bakagenda bagukontorora mu ndege, injira wenyine. Umva ikintu baguhaye, baguhaye icyuma gusa n'amazi n'ikiziriko, nuvuga ibindi byose uzabyikorera. Kurya, kunywa. Nuhura umva haba hari nk'idubu zose zibaho, kugira urye uzi iki igikoko ukirye, ucotse. Umva icyo kibiriti nicyo kotsa ukarya, ukomeza urugendo. Amazi nawe uyafite hano, uravoma hari utugezi kandi uranywa. Nuhura n'ibidubu uzasongora inani imishito ukubite nyine, ukora imbunda zimwe za kera. Nyine icyo mpamya neza nyine Urumva marishari abantu bazifite ngo ku isi usanga ari nk'abangahe gusa? Ni abantu bakeya cyane. Hari generali Na marishari. Na marishari. Iyo marishari kugira ngo ijyeho Ni iya mbere ku uba isi. wavuye muri Amazon. Ni nini cyane. None se Ko nta umuntu wa ni muhanzi bake wigeze bazica. kwita ngo niba ari Marishari. Noza Mashamampa Marishari. Bararyitirira nyine n'izina rikaze. Iyo yari yarengereye. Ni izina rikaze. Ni izina basigaye ushobora no kwita marishari wewe. Ariko Marshal ni ukuvuga ngo ni umuntu arenze abandi. Yeah, bari hejuru cyane. Ubu nko muri comedy nkavana njye ni G-Tuff. G-Tuff Marshal. G-Tuff General Marshal. Urumva na kono byongera. Byose wanabyongera. G-Tuff, General, General, uzatangiza General. Uzatangiza General G-Tuff, nibyo bijanye. General G-Tuff Marshal. Marshal. Gri. Oh! Sazira abantu rero tugende. Ayiwe data we, ubu nshobora kwenda kubasezera mvuze induru, ariko urumva twatangiye tuganira. Twakoma induru ga. Ntabwo nk'umuntu twavuze induru. Nk'umuntu twabuze abantu kirazira. Alright, reka noneho. So uzi Icyongereza? Yeah, Icyongereza. Basezere mu Cyongereza. So alright, okay, yeah. Icyongereza bye bye ni gute? Bye bye, bye nyine ni ukuvana bye ni mu bundi biri mu mvugo y'Icyongereza, ubwo ijambo mwirirwe. Mwirirwe mu Cyongereza. Mu Cyongereza. Hanyuma navuga ni Babwiye mu Cyongereza mwirirwe. Ku bari badukurikiye mu gitondo maramuke, ku bari badukurikiye nijoro nabwo mwirirwe. Kubera ko hari abatuye Bangladesh, Norvege, abatuye Swiss, abatuye muri Amerika, Newton, ahantu ngaho ngaho. Za Ibihugu byose. Chicago. Chicago, aho hantu urahazi? Ndahazi cyane. Ni ukuvuga ngo rero za New York, aho hantu muri mwese turabasuje cyane. Aba diaspora ndabasuje ahantu hose bari, hanyuma nkasuhuza abantu badukurikira iri umunsi Kuri ku wundi. abantu twiga kuri channel ya Lameck Mbinguni. Ya Meki Mbigoni. Ku bantu rero noneho be kwikundira, nanjye bakaba banyikundira, no izo nkundo zabo badukunda twembi bahita bazifatanye noneho zibe urukundo runini. Tujye sapu ku buryo tugomba kugira mu nko mu 7000. Sibyo? Nibirangiza ibyo nibivaho rero nshimiye Bandike muri commentaire Yeah, muri commentaire. tugaruke cyangwa tutahe. Yes, yeah. Tubivemo. Oya, kugaruka byo ndabizi ko Ni lazima. bazabidusaba. Ikintu cya mbere ni ukwigira icyizere. Ndabashimiye cyane, ni ukuri turabakunda igihe icyo ari cyo cyose. Nkunda abakobwa cyane aho bari hose, abakobwa biyumvemo ikaze. Buriya nikundira abakobwa cyane kuko ntabwo duhuje igitsina, urabizi. Ni nk'irihe zina wavuga ati ndasoje abantu bitwa ba naka, nka ba Supe, Banana. Banana. Ba Fofo. Ba Fofo, abantu bose ngara biyumve ko barimo. Ba Ian, ajya Ian Ian. ni agahungu. Ba Ii. Win. Ya ba Winnie. Ba Winnie. Yeah. Ba Betty. Ba Beatrizo. Ba Beatrice. Yeah, ba Jack Zizo. Ba Jackie. Ba Adrienne. Yes. Iryo zina ryiza. Nitugira mu tuzina no twa tuzina. Vuga Adrienne mu Gifaransa. Adrienne. Bivuga mu Gifaransa, Adrienne. Adrien. Adrienne. Adrien. Adrienne. Adrienne wana bitina Adrienne, wanatongana wowe. Ba Adrienne rero. Ba Adrienne, turabasuje. Nyine mwese aho muri hose mwiyumvemo ikaze. Abahungu namwe mutava ngo tubaye ngo ibyomanzi. turishinzi. Na abahungu aho muri hose, ku buhungu bwawe, Respect. mwiyumvemo ikaze kuri ino channel yacu. Abakecuru namwe nyamuneka tubatayemo. Abasaza tubatayemo. Tayemo. Noneho Nawe. twibagiwe akantu gato kumana uduhinja dukunda kureba bino biganiro byacu bro, ugasanga nk'agahinja kavutse uwo munsi kashaka kufatika karatima nyereka ikiganiro ya. G-Tuff. Yes, ari mu you are kuvuga right. ari mu kuvuga ariya muri maternité avuga ngo G-Tuff. G-Tuff General. G-Tuff, mama. General G-Tuff. Yeah, alright. None ukuvuga ngo impinja aho ziri hose Turazisuhuje. ndazisuhuza. Izivutse, izavutse uyu munsi, n'iz'ejo, n'izejo, n'izavuka ejo. n'izimaze icyumweru, kuvuga ngo agahinja aho kari hose, mana we, biyumvemo ikaze. Ku bagore batwite muteganya kutubyarira abana, namwe mwiyumvemo ko ikaze. Ni ukuvuga ngo Turaza tugiye kubahemba muri turaza Noheli. kubahemba. Ku banyeshuri tubataye, mana we, iminsi mikuru turabibahaye, mana. Noheli, tubaye Noheli na Bonane. Ni ukuvuga ngo ni kujya mbigo ni mbiguri. Mbingu ni ni mbiguri. ukwegera mu ijuru. Mana, twagezeho amahoro, namwe muzagire amahoro, amina. Hello, hello mbinguni, turabasezeye, mukomeze mudukurikirane. Twari kumwe na GGTF General Marshal, ushaka kumwita ibyo ushaka. Ciao ciao. Gri po, zimya kamera. Kamera.